Liza, makuichara. Makuichara. Amakuru yanyo. Makuru me. Ni karibu muri kampuni yacu. Makuichara. Sevya wereru narayisomye imeze neza n'ukuri urumuhanga. Kandi ni wowe mukozi dushaka muri kampuni yacu. None akazi kakabonye. Kabana umuvuduko nuko niko. Uzi gutwara imodoka bashobora kukwandika umuvuduko. I'm going to go to the house. N'imyicarire yawe nayo itumye nacyo gitsindwa. Ibyo ngibyo bikabya pe murimo muranze utaguze bikabije. Ibintu muri kumbaza bibihuriye he nibyo nzakora. Yego ndagakina akazi ariko ntabwo ngomba kuza mu nzu utaguze gutya. Njye narize nazanye sipe kandi urambwira ngo ni nziza. Uranze utaguze angahe imihagarare imyicarire. Imyicarire yanjye n'imihagarare yanjye bihuriye he nibyo nzakora koko. Congratulations! It's your agent since. I feel you should. Yes, of course. Anna, money kazi. Of course. Man, see me. You couldn't have done it. You couldn't have done it. How can you say you couldn't have done it? Anda uyu ntago ari umwanya wo guhamiriza uko witwaye bitumye n'igikurikiro gitsindwa. Ni ugukabya kabisa. Reka nkwana dokima zanjye. Ubundi se umwamamagara yangaye ikibi nakaze n'igihe cyanjye. Njye narize kandi naje umbwira ngo ufite CV nziza. Sinzi impamvu rero mukomeza mu nzu utaguza. Uko niko musanga mubaza. Mva hari izindi kampani kandi zitukeneye. Ntabwo nzongera kugaruka muri kampani yanyu ngo akakazi. Ntuzongera kumbona hano n'umunsi n'umwe. Kwisa hari hasigaye kumva imyanzuro gusa interview yaragiye wagaruka mama iyo CV yawe nanone wagira ngo ari rero Kwisa nibyo koko CV yawe narahibye imeze neza kandi nkurikije uko wanyitwayeho kwasubije ibibazo imyitwarire yawe rwose nkwemereye akazi muri iyi kampani yacu akazi ka customer care yako ntabwo turi bukaguhe ahubwo kubera isuku ufite ku rugaragara neza tukwemereye akazi ko gukora isuku muri iyi kampani uyu munsi wakumvise ndishimye kuba mu ushimishijwe n'iki ejo bundi nagwamagaye numvura binyemereye kuzansura biranshimisha cyane uzi se mpamvu nabikwemereye warampamagaye ryo masaha ndavuga se noneho sata zirashira bayikije ubu se urumva umeze ute no urumva ndumva mbese mpamubwira niwo mpana imana ya mama kuko ndumva ndishimye cyane kuba nkufite nkubuze nanasa Nukuri pe. Ubwo ntago meshya koko cyane. Oya, nina nasara. Ni wowe wenyine nta. Nagiye umunsi kuba nkufite ndumva nezerewe muri njyewe. Iyi tariki hari yaba yahoraga ibaho buri munsi buri munsi. Ako kana. Ndese uyu munsi waneguriye iki basi urasohoka nase cyangwa hari ikintu. Nkufite surprise. Urasohoka na hanze. Ariko kujya nkweke surprise. Abanza mu bintu. Shari tugende mu cyumba nyikwereke. Katugende nange ndebe rwose ndabyemeye. Ukunda pe urabizi. Ni ukuri pe. Nange nimba niyo surprise none. Shari ni karibu rero rwose. Shari ni hano rwose surprise. Niho waneguriye. Ni ukuri shari. Uburyo nkukunda rero surprise iri hano. Eh, wanashashe neza cyane. Karibu shari.
Nose. Ndayiguhashe ndayifite ni surprise. Aba kaka bage ugakiza shushu. Ashira muri nyine nese. Kureka mukwe muna gasaha. Sibyo. Avance. Gen sobora kujya mu cyumba cyawe gufata avance? Nge ruhanika kanokesha. Nge ruhanika. Nge subwiye ubwino ntiburera. Ntabwo nsobora kujya mu kira cyumba cyawe. Uvara umubwire. Ibintu ni bibiri. Tujye mu cyumba uma avance cyangwa se utare. No. Ondirwa ngo uhenda. Allo? Allo sweetie. Ni ruhanika muvugana ni ruhanika. Nose wansura kuri Severante kuko irungu ryanyice mu rugo ndi ngenyine n'ukuri pe urumva irungu ryanyishe wamfasha ukansura sheri fata kamo turansanga mu rugo. Afite se kunumaga yewe. Numva ibintu rwari kavije n'iki kibazo. Umva sheri. Uyu munsi numva ngomba kandi kumwe nawe. Ahubwo kare uremera ko umugore aruhanika yo Sinirlenme.
Nakubwiye ngo nitwa Shenge Jean Budumara Bin Ben Hariko. Genda byo na mureka tete Yvette urumva byabaguriye ko. Genda kumfashiriza. Nomase. Na na ayariko. Wow. Oya, oya. Uwe ko cyo gutwara yego ngo ndatumeze nkana bari muri ate. Ngo to kufashe cyane. Ama Avrupa kurulunca nakliyor mu doktorum? Ne yapıyor şimdi? Tabi dumara bin ben yariko. Ben yariko. Abandi ba harya ngo kwitwaza inde senge bibiki nitwashenge ja dumara beni beni hariko mwafashe iki mwaho papuro nyine ujya kuri wa doctor ufasha abantu kuboneza ibyaha ibyo ntabwo mikora rewe uriya ni ubikora nani ibyo byo njye mikora yes cyokora reka none se ko nuri yari ya mwana umuse yarafoto yano ndavuga ati sagwa nanjye mbyutse mutesha umutwe atayamaye ubundi yatwabi yewe mbabizi kuriya nawambwiye ngo ntabwo serivisi ayitanga se ntabwo ari mwe mwohereza abantu ku badafite kanze gufasha nze gufasha ako ndahitanye ko ariko uriya musore nta hantu muzi we kende uriya musore mwari mu bikomeye kirangiye nta hantu muzi Urabuzi mwana icyagiye dukora afite ubukazi yaraje kumufata. Ah ndabibutsa ahubwo
yari yarabonye arabyibushye ikintu. Buri yose n'umuntu mbona tajyanye. Aka sha yarabyibushye. Ubwo twaragiye nyine bitutwigira turi. Aho we nagiye kuhamagara ngo kandi ubwamagara ngo baze kumubiza. Ako nako gatebwe neza. Aha, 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 kutanya sana moto ni bora basa mu. Cyangwa amazi niyo ni gufungura. Angeleka. Kwitanye. Nari mfite amatsiko mu gitondo, ndumva bari bije ndi kuza kukubaza. Nyahaje. Oh. Urashaka gukwiteza urushinge rw'iyo. Ko ngo kuvura uburo. Ukayimata. Ufite iki kibazo uyu muntu? Nta soni. Urabona ibintu atamaze aha ngaha mu gitabo uzajya hariya agaruka hano iyi telefone yakuyihereze nawe uhereza telefone wawe vuba so kihehe telefone ubu ngubu urabona njye mwana aha ngaha kwirirwa nk'igihe cyanjye ngaho ndaje ngaho witwa nde nababwiye nagize gute ariko se murakora cyangwa mwaje guseka aha ngaha mwaje gukina nicaye aha ngaha kayina akanya kangana iki muvuga ibya wikendi muvuga iby'amafoto muvuga ibiki n'ibiki murumva kuko ubwo bwo mutari kwangiza akazi ariko munza abashomeri bari hanze aha munza abantu bashaka kwicara kuri izo ntebe batabibona umva nawe mukabona ayo mahirwe mukayangiza nta soni umva nshuti aha ni kwa muganga mubanze munyumva aha ni kwa muganga mugomba kurengera ubuzima ubuza abantu bari abantu bicaye hariya bafite ikihe kibazo bafite uguhe burwayi wamenye ute ko nta muntu ufite mu isereri ko ba wamurangaranye wapfiriye aha ngaha wabwira ngo wajya kwisobanura imbere ya bosi wawe ngo wavugaga ibya wikendi ngaho mundi ihangane icara tumuhereze serivisi urabona uriya mubyeyi aramutse atwigeze wenda nawe aje agusanga yenda afite wamubwiye twabyumvishije tuje hano kutwishyurira akazi kacu ushobora kwicara ukareka tuguha serivisi umwanya wicaye hano noneho urahagije ibintu byose bigira aho bigarukira ubu noneho njyewe ntabwo biri kugarukira aha ngaha ngiye guhamagara bosi wawe niba ari nk'uyu nguyu wanditseho bosi noneho ndeba aha ngaha noneho ngiye kumuhamagara aze anarebe ibyo mwanditse muri izi mashini nakomeje mbabwira ngo ni dushere yacu Jean Budumana Beni Beni hari munyita bamureka tete munyita ibiki unjyane hari ungarura hano noneho araza kuza ari gukemura iki kibazo Kusa neza. Nyinshi, uramateta urara neza.
Kuba ari koza amasahani se ku munsi w'abagore. Erega uyu munsi ni uwacu. Uyu munsi ni uwo natwe kudamara. Erega nanjye mpera ku itariki ya mbere. Nageze ku ya nyuma mwaka ugashira. Uretse uyu munsi umwe wabonetse w'abagore. Nibwo mfashe. Reka tujye tuguhana kuko turi bakuru. Ibintu dusanze mu rugo rwanyu ntabwo ari byo. Ariko njyewe. Ukorera umugabo usko hari umuntu uje wundi atakuza. Urese bine bisobanuye. Umunsi w'abagore. Ku munsi w'abagore bivuze ko natwe twidegembya tukibohora tukisanzura umugabo byabize yadutsindagiraga mu nawe akabikora buri mwaka none no kubigenza ku munsi w'abagore niko bigenda rwose mbega ruhanika ariko ruhanika ko muri kumurengera we nagaruka kumurengera ko ataramfasha n'ikintu na kimwe kuva twabana mera ku munsi wa mbere ntunekwa se nge nange kuzacika umugongo Nene sundi umuse kumarira iki mu munsi mu mwaka wose umuse umwe ni wo uhita kuruhura kandi ibintu byose cyari kangirira ndio ntangashije cyane gabanya ibintu biri gukora ni kwicira ubona kuri kugaragaza gatunga urumva ari byo koko none se wana ndabyumva pe musha gufashanya n'ikindi gihe babasha kandi barafashanya ntabwo mvuze wenda ngo nagira ikintu nzanye gufashanya kimwe ngaho sibyo byumva ngaho kugira ngo nyine urumva ari ibintu wagira ngo ni umukozi muri wa mugize ni umukozi nago nje twasezeranye ko uyu munsi ari urakora ibintu byose kuko mu minsi isanzwe ntajya mfasha ntabwo twabikora ariko umuntu ashaka kubikora yabyibwirije be mu mutima we ariko atari n'umwe umubwirize gira gutya gira zana intebe gira ibintu byose ubu niwe wakorobye ubu niwe wakoze ibintu byose mu rugo cyane aho ngo mushebe mwabirangije ko yafatirije yagiye kugura amakara afatirize imbabura ni nawe uri buteke wicaye se cyane wicaye aho ugeze akaguru kandi uri muri WhatsApp bimeze neza cyane wambaye neza wabaye umugore mbese ku munsi wanyu abo bagore ntibakugira izo nama oya ubuse twebwe ntitwubatse ntituvemo ngo ntisiho twazindukiye ntibari bari uruhande rwacu twateze turabagaburira ikigaragara wabona ni samutari umwana njye wabona nta kintu cyo kirakorwa kubera iki urahuricaye gusa ngo umugabo akoreye nyine byamunaniye yabikoze buhoro buhoro nta n'ibyo ashoboye umva niwe wamesha imyenda y'abana niwe uri guhoza ntabwo iyo ntabwo nabwo nari kugira ngo nkubwire umugabo wawe niba waramumenyereje kuba wakoreye imirimo yo mu rugo kujya gukomeza imimenyereza wifata umunsi umwe umugaraguza agategura ikindi niba yemeye kuba yagufasha bibaho uko yagufasha wikomeze umubwire gutya genda nk'umutegeka tutetega amatwi tukugira inama nk'umugenzi wacu jya umenya ko
umugabo ni umutware w'urugo afite inshingano ze nawe ufite izawe sibyo umugabo nawe ari buzajya kuguhena mu masahane ngo yoze amasafuriya ngo akuburagire ati menya ko igihe kigera mugafatanye nimba kubwira ati shereka mufashe ya nawe mufashe mukore mwishimye museka umenye agaciro k'umugabo mu rugo umuha agaciro wikwita kuri ibi ngibi ngo umunsi w'abagore umunsi w'abari n'abategarugo niba iki koko aro aro sheri switi ruhanika hey ugeze hera banguka nkubwira akantu keza sawa